Muraho neza umwe mwese mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV ubu none iyo twinjiyemo ni kiganiro menya guteka amasaha nkaya buri wa mbere kuwa gatanu saa 9 tuba tuje kubabwira uburyo wateka ku cyumweru saa 12 tuba turi hano tuje kubabwira ngo uburyo wateka gutya kandi bikagira umwimerere cyangwa se bikaryoha kurusha bya bindi usanzwe uteka imyaka yose umaze kuri isi uyu munsi rero reka mbibwire nitwe umfasha Fabiola nkora ikiganiro umenya guteka hano kuri BTN TV uyu munsi ndi muri Sede Ruhango ikirezi nazanywe no guteka nzanwa no kwigishwa ibintu ntarinzi ndetse nazanywe no kubageraho mutari kugira ngo namwe bya bindi namenye namwe bya bindi abanyeshuri muri Sede Ruhango ikirezi bazi babibasangize ubundi namwe mugire ubumenyi mutari mufite uyu munsi rero uyu munsi tugiye gukora amandazi ariko afite umwimerere yega amandazi buri wese ashobora kuba azi kuyakora ariko suzi gukora irindazi ririmo shokora ese uzi kurikora rikisatura ese uzi kurikora rikaza nyine rimeze neza ibyo byose nibyo tugiye kureba mu kiganiro menya guteka cyo kuri uyu munsi ntugiye kure hanyuma ndi muri Sede Ruhango ikirezi nkuko nabivuze ariko kandi mfite sauce tomate za sawa yego amandazi nawo dushyiramo sauce tomate ariko ndagira ngo nkwibutse ko mu biryo byose ugiye guteka bikenera sauce tomate kwibuka gukoresha sauce tomate ya sawa kuko ni sauce tomate nziza itubuka ikindi kandi irimo n'intungamubiri si byose reka twinjire mu kiganiro nyirizina ibyo kurya bitekeshe sauce tomate ya sawa bibari sawa sawa kabisa sauce tomate ya sawa iratubuka igatuma ibyo kurya biryoha iyi sauce tomate y'umwimerere w'inyanyije na kwijana iraboneka mu Rwanda hose kandi ku giciro kihiga izindi zose ku buryohe budasanzwe yibarize muri boutique ikwegereye no muri supermarket kubifuza kwirangura wahamagara kuri 0788 86 62 16 sauce tomate ya sawa ni sawa sawa kabisa mbanje kubasuza mwese njyewe nitwa Ingabire Kevine ni Galevo Food and Beverage mu bijyanye no gutegura amafunguro ndetse na service uyu munsi twatugiye kwatekera chocolate donuts murakoze cyane Nanjye ku mazina niswe n'ababyeyi nitwa Niyo Shuti Frank ariko hano mu kigo cya Sede Ruhango kirezwe nzigwi nka chef royo so uyu munsi murabona ko hano dufite ibintu byinshi bigiye bitandukanye umunsi turabategurira irindazi rya irindazi ry'umwimerere rya irindazi rimeze neza ewa rya irindazi na uryo ukavuga ati très bien so kadutangire tubasobanura ibintu turi bwifashishe mu irindazi ryacu. Irindazi ryacu no munsi akarufu riba rimwe shokora. Shokora kabisa. So mu gutangira hano dufite ifarini ngira ngo murayibona. Nayo turi buyize kwifashisha ntago wakora irindazi nta farini ntago bishoboka. Ubwo sinzi icyo wabugiye gukora. Umunyu turi bwifashisha umunyu. Isukari. Isukari rwose murabizi ko yongera uburyohe. Na ni ibintu bisanzwe murabizi turi gufasha icyo bita lemon zest iyi lemon zest na ni indimu turapa igishishwa cy'indimu twaza kugishyira mu irindazi ryacu kugira ngo umuhumuro wiyongere hazemo n'akandi kabara dufite igi umunsi turakora ewan irindazi rya mbere dufite igi nabyo turi burikoreshe tukagira na shokora yacu ngira ngo murayibona Iyi niyo shokora turi bukoreshe mu irindazi ryacu. Tukagira yeast, uyu ni umusemburo. Uraza kudufasha mu buryo bwo kubyimbisha igipondo cyacu. Ubundi ibintu bikagenda neza. Aya ngira ngo mubona hano mu gikombe na amata. Irindazi ryacu uraza kuba ari umwimerere ewa naririnde cha kabisa. Hano muri aka kantu mubona kaka box karimo icyo bita butter. Cyangwa se margarine nkuko benshi tuyita nayo turaza kuyifashisha dukora irindazi ryacu turibuze kwifashisha hano amavuta ama ni amavuta asanzwe rwose ni ubuto
nkuko dusanzwe tugura ubuto muri karitsiye ijana magana abiri ubu ni ubuto ntugire ngo rwose hari ayandi twafashe so ubu noneho ngira ngo twatangira gutegura irindazi ryacu we ntuje kureba televiziyo yawe icyo gusaba ni ukudutiza amaso amatwi ubundi ibiri kintu cyose gusa ndagusaba gukurikirana buri kintu cyose kigiye kubera hano kugira ngo nawe ubashe kumenya cyangwa se kwiga gutegura irindazi rimeze gutya riri kuri standard iri hejuru cyangwa se ku rwego rwo hejuru mu kinyarwanda cyiza ko mubibona tugiye gutangira gukora cyo twakita nk'igipondo cyacu kugira ngo tubakorere rya rindazi twaweze tuvuga chef royo agiye kutubwira ikintu ari buhereho so nkuko nabibabwiye rero uyu munsi ibikorwa biraruta amagambo we muduhanga amaso mudutize n'amatwi so mwirindazi ryacu tugiye kubanza dukore icyo bita umusemburo rero kuntu tukora nta kundi turakoresha amata aya mata arashyushye aya mata kandi ubaye utayafite wakoresha amazi ku muntu utabonye utagize ubushobozi bwo kugura amata muri aya mata yacu nitumara gusuka amata muri iyi container yacu cyangwa se hano tugiye kuvangira turashyiramo ibiyiko bine by'isukari iyi ni isukari y'umuhondo ariko udafite ni y'umuhondo wakoresha isukari yayo yose ufite niyo umwerera bikora nta kibazo kiyiko kimwe bibiri bitatu biyiko byacu byabaye byageze ku ngubu hanyuma nyuma yo gushyiramo bya biyiko byacu bitatu by'isukari turashyiramo umusemburo rero turashyiramo ikiyiko kimwe cy'umusemburo uyu musemburo rero nta kindi kintu maze urabyimbisha udufasha kubyimbisha igipondo cyacu ndetse n'amandazi yacu ndetse ukanatuma yoroha hanyuma nyuma turavanga neza paka ese royo abantu bashobora kwibaza impamvu utabanjije ifarini n'ibindi nk'uko ibipondo bijya bikorwa kubera iki ubanjije bashobora kwibaza impamvu uyu munsi tubanjije amata ndetse n'umusemburo wabasobanurira impamvu urakoze cyane chef ten kevin impamvu nabanjije gukora ibi ngibi amata umusemburo n'isukari ubu noneho ngiye kongeramo n'igi igira imwe ryonyine impamvu nabikoze ni ukugira ngo ubundi mu kubyimbisha igipondo cyangwa se mu bwenge cyangwa se mu bumenyi bwo kubyimbisha igipondo kugira ngo igipondo cyawe kize kibyimbye kandi kimeze neza igipondo buriya kugira ngo kibyimbe ni uko umusemburo uba wagiye ugahura n'isukari sibyo nyuma yo guhura n'isukari akaba ari byo bituma igipondo cyacu kibyimba neza cyangwa irindazi ryacu ribyimba neza niyo mpamvu rero nabanje nkabikora neza kugira ngo wa musemburo wacu uhure n'isukari neza byivange ndumva mwabyumvisha impamvu twabanje gukoresha amata ndetse n'umusemburo irindazi ryacu ry'uyu munsi riri special kuruta andi mandazi yose mujya mubona ese royo umuntu ashobora kwibaza ati ese aya mandazi atandukaniye n'andi mandazi tujya tubona ya special y'ubundi bwoko bugiye butandukanye aya mandazi ahantu atandukaniye na yayandi ugura muri karitsiye y'ijana cyangwa se desa aya mandazi arimo ibintu byinshi cyane nk'uko uri kubibona harimo shokora harimo amagi ntabwo apfa kubona irindazi ririmo amagi kandi n'uburyo tuyaponda biratandukanye hanyuma nyuma yo gukora ya ntuze yacu wa musemburo wacu dukurikijeho icyo bita limonizeste ku bantu batayizi ni ibishishwa by'indimu twarabye ikintu byongera kugira ngo murabibona kuri kamera neza urabona ko hajemo akabara k'icyatsi kandi biri no guhumura cyane biri guhumura narashyiramo ishokora narashyiramo ifarini ubwo bivuze ngo byatangiye kuryoha cyane so ikintu noneho tugiye gukurikizaho tujya gukurikizamo ifarini ubundi duponde igipondo cyacu neza ifarini ukavanga neza genda wongeramo bitewe nk'igipondo cyawe ufite ukuntu kimeze urabona ko iki cyoroshye kandi turashaka igipondo
gikomeye cyo kubyimbisha yose twayimariramo nta kibazo yangura bibona uko ngenda mvanga igipondo cyanjye kiri kugenda gikomera gake gake komeza ukavanga paka igipondo cyawe kibaye cyangwa se kinoze ushobora kwibaza nk'igihe aya mandazi wayarira cyase nk'igihe aya mandazi afatirwa uyafata nka mu gitondo muri breakfast cyangwa ukayafata nka dessert cyangwa se ukayafata as tea break ego mandazi yacu uyu munsi ni umwihariko eh ni umwihariko kabisa ririndazi yaba iri ku rwego rwo hejuru iririndazi ni ryarindazi udashobora gusanga kuri ya mabotike ayariyo yose cyangwa se abonetse yose kwa kazungu no kwa muroko kare aho ngaho wapi mu ma supermarket mu mahoteli akomeye mu ma restaurant akomeye cyane ngubu ikintu gikurikiyeho gipondo cyacu tugiye kukibyimbisha kukireka kiruhuke wa musemburo wacu ukore neza uhure na ya sukari nababwiraga igipondo cyacu kizamuke cyongere inuze ubunini muri make so tugiye kukireka isaha yose kibyimbe kimere neza reba ko cya gipondo cyacu twashyize muri dish kugira ngo hashire isaha tujye kureba uko kimeze kugira tubashe kuba twakora shape zacu so nyuma ya saha twababwiraga rero dore gipondo cyacu ukuntu kimeze murabona cyabyimbye ni kinini ukintu tugiye gukora ni ukugikura muri no dish tukagikuramo umwuka wacu cyangwa se gaze ibirimo yego tukongera tukagiponda neza ubundi tugakora shape tugateka amandazi yacu Kevin wabibonye ntago ari ibintu bigoye rwose ntago bigoye nta bundi buhanga burimo bazigerere muri lise bazabibona dushishikariza n'ababyeyi rwose bafite abana bakunda guteka n'indi myuga ariko igiye itandukanye n'indi myuga ntago muri lise duhanga habamo guteka gusa ariko by'umwihariko nkanjye kuko nkunda guteka nakuze nanabikunda ngira n'amahirwe mu rugo baranshyigikira baramfasha kukirambura noneho igikurikiyeho ni ugukata ya shape aka niko turi bukoreshe turi bwifashishe dukora shape yacu babwiye yuko amandazi yacu araba harimo shokora tugiye gukora nk'isosi ya shokora niko twabyita turi bwifashishe kuri amandazi yacu yego Kevin nk'uko babibona abadukurikiye kuri televiziyo ya BTN iyi ngiyi niyo bita
icing sugar. Icing sugar nta kindi ni isukari y'ifu. Niga nkuko mubona ni ifu biragaragara. Isa umweru. Yego. So ifu yacu rero ikintu tujye kuyikoresha, tujye kuyivanga na shokora, hanyuma tuyivange n'amata. Dukore isosi ifashe cyane. Turi buze kwifashisha dushyira kuri amandazi yacu ya shokora. So twatangira noneho ntabyo gutinda. Agiye gushyiramo shokora. Cyase cyo bita chocolate powder. Nayo ni. Biri sweet. Nyuma ya chocolate powder arahita ashyiramo amata. Yego, ushyiramo shokora ihagije. Kabanza ukabivanga. Shokora na ya ntuze na ya sukari yacu ifu bikivanga. Bikamera neza kabisa. Iyi sosi nayo iraryohera cyane. Urafata bwa buryohe twakoze bwo muri rya rindazi ryacu. Ongereho bwa shokora. Ongereho bw'iyi shokora. Urumva noneho urabu n'ijuru. N'uburyohe busa. Urahita wigira mu ijuru kabisa. Byonyine n'ukuntu biri guhumura niyo utabirya ukije ukumva impumuro yabyo gusa. Yego. Tugiye gushyiramo amata. Amata turashyiramo amata makeya. Kuko dushaka isosi ifashe. Ntabwo turi gukoresha amata menshi. Komeza tukavanga nkuko mubibona. Isosi rwose irabi isa neza kandi naryoshye nkuko amandazi yacu agomba kuba aryoshye. Irabi nahumura nabyo byongereho cyane. Nkuko mubibona rero ya chocolate sauce yacu cyangwa se shokora yacu yabonetse nkuko twabyifuzaga. Irasa neza. Ubu rero tugiye gukora za donuts zacu. Noneho Kevin urabona amandazi yacu ukuntu ameze, urabona shape afite cyangwa se forum afite, atandukanye na yayandi wari usanzwe. Aratandukanye. Uyu munsi twabwiye ko tubazaniye ibishya gusa. Ni ibishya gusa gusa. Amandazi yacu rero tugiye kuyashyira mu mavuta, amavuta yahiye, kugira ngo tubone icyo twifuzaga kubona. Ikindi ku mavuta, wirinda gushyushya amavuta cyane ngo ashye yature, kuko amandazi ahita ashirira kandi adahiyemo imbere. Twayashyuhije gakeya, namwe murabibona, ngira ngo murabibona, ntago yahiye cyane. Ariko nanone yahiye arimo ayene. Yego. Amavuta yacu ntagashyushye cyane nkuko chef Roya bivuze. Amavuta yacu abashyushye ariko adashyushye cyane kugira ngo amandazi ataza gushirira ibyo dushaka bitaragerwa. Hindura uruhande wabanjeho kugira ngo amandazi yacu ataza kuza ashiririye, kandi turifuza ko ari buze asa neza adashiririye rwose. Amandazi yacu uko twashakaga kwamera ni kwa jasa. Ubu ngubu rero tugiye kuyatopinga muri shokora yacu. Yego, ushobora kuba wibajije ati se uko bavugaga shokora ntibayishyize mu gipondo, shokora iri hehe muri make? Ibi nibyo tugiye kukwereka. Ya sosi yacu ya shokora twakoze ngiyi, ikintu tugiye gukora, turadufata rya rindazi tumaze gukora ryahiye, muraribona rirameze neza rwose. Turishyire muri ya shokora yacu. Twinike muri ya shokora yacu. Yego. Mu kwinika urinika ariko ntago ugeza hasi. Yego, urabibona? Igice cyo hejuru cya kigomba kuba aricyo kiriho shokora. Tongere dufate n'irindi.
twinike muri ya sosi yacu ya chocolat twakoze. Yego. Tushire hejuru rya rindi. Dufate n'irindi. Twinike muri ya chocolat yacu. Ya sosi twakoze. Irango urabibona rwose ukuntu bisa neza. Birasa neza cyane nkuko twabyifuzaga. Yego. Iri ni rya rindi dushobora gusanga ahantu hariho hose. Hanyuma reka tube turekeye ayangaya n'ayangaya arahari. Hanyuma tukore akadekoreshe nshatse urabona ibyazo byacu ni ewani. Hano hari icing sugar. Niyafu. Iyi ngiyi niyafu y'isukari. Yego. Tugiye gushyira hejuru. Kugira ngo birusheho gusa neza. Yego. N'umukiriye ubibona. Eh, birusheho gusa neza cyane. So ngira ngo murabibona irindazi ryacu ry'umunsi chocolate donut kwa twabateguriye irabaye ni iri ngiri ngo uraribona rwose rimeze neza cyane nkuko twabyifuzaga uko twarishakaga niko ryaje rimeze igipondo cyacu kuko twagishakaga niko cyagenze nta kintu kimwe kiziye kidutengwa tutatangiranye tubabwire ibyo twayakoresheje na ninzira byanyuzemo kugira ngo tubone irindazi ryacu rimeze gutya risa neza riryoshye. So mbere bwa mbere twari dufite ifarini. Ifarini urabizi nyine ni ngombwa. Dufite isukari. Dufite igirimwe. Dufite ibishishwa by'indimu twarapye. Dufite umusemburo, dufite nakunyu gakeye. Ibyo byose rero twabivanze. Tumaze kubivanga dukora igipondo. Igipondo gikomeye kidakomeye cyane ariko kiri mwa yene turakireka kirabyimba kimaze kubyimba turongera turagiponda tugikuramo gaz cyangwa se ya myuka iba yabyimbye mu gipondo tumaze kugikuramo turanoneho turashepinga cyangwa se irindazi ryacu turi ha forume turishyira mu mavuta niko kuza rimeze gutya. So amazina yanjye twabanye ni Chef Frank abanzwe ku izina rya Chef Royo na Chef Tene hano. Eh, mwakoze kubana natwe mu kiganiro Menya Guteka. Amandazi yacu nkuko twabyifuzaga nuku njyewe mwabanye nkaba nitwa Kevin Ngabire Chef Tene Kevin mwakoze cyane. None ngiye gutestinga uzubwe igihe kinini narimaze narya amandazi ni nk'imyaka nk'ibiri none tubiye ku mandazi nakarabyino ki by the way sirisa neza mwari mwarigeragezaho na rimwe ngo mwumve ukuntu rimeze reka mbumvire sasa racyashushe agashokora nako numwaza n'izindi shokora ndumva ziryoshye n'umunyu si mwinshi kandi yamo imbere uburyo rimeze urabona ko rwose rirahiye harimo akantu k'umuhondo aka gashokora kagushuka ukarya amandazi nk'icumi ubwo rero reka nifate ntazambara amabobo ha ariko riraryoshye urumva ko rwose rifite umwimerere naga ari nka ya mandazi nyina asanzwe urumva ko iri special chef Tene Kevin na chef Royo n'ukuri dore twabakuriye ingofero haya ndayambaye yego twakuriye ingofero mwakoze cyane kutwigisha gutegura amandazi nk'aya ngaya arimo shokora ni naha dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi mwari kumwe nange umufasha Fabiola ndabakunda ikindi kandi ikiganiro cyo nakagaruka kuwa mbere no kuwa gatanu saa cyenda ndetse no ku cyumweru saa kumi n'ebyiri z'umugoroba bye ciao.